mbere akiri umurokore yari umwana mwiza avuye mu burokore ajya mu buraya asubira mu burari umurokore wuzuye ingaruka ndabibonye n'icyahawe icyaha nakoze nkaba mu gakiza nkanga kumvira ababyeyi yezu we yezu we mana we yezu we mana we mana we yezu we yezu we yo naza kwikondeshereza ibi niba bimbaye ukwezi n'icyumweru mana we mana we mana we nyanga kumva yanga no kubona reka yibonere umukunzi Monica n'umuturanyi wa se Clementine wapfushije umwana yabwiye BTN TV ko uyu mubyeyi wa se Clementine yaraye avuye iwe mu gicuku isasaba zijora hamagawe n'umugabo ibyo atangaza ko asanzwe akora agasiga kingiranya abana babiri barimo n'uruhinja rw'ukwezi kumwe abana bagahera ubwo barira abaturanyi bose bagakanguka bakarinda kwicurugi kugira ngo bakuremo abana ku isa kumiza mu gitondo nukuvuga ngo mama yasize abana babiri mu nzu tugerageza kwicurugi nko hafi saa kumi kwicurugi harimo kano gahinja harimo n'undi mutoya undi w'imyaka ine uwo ngo mutoya nari muhetse noneho aza kuza azanye n'uyu mugabo umwana amusanga n'ubundi uwo mu muto uwo ngo mukuru aryamye undi muhetse mu mugongo ndamumuhereza aramwonsa amusubiza ku buriri araryama nyuhanyuma ajya kuzana inzoga njye navuze bijya kuba ndavuga ati reka nitwa umukunzi Monica nireka umukunzi Monica umukunzi Monica ndavuga ni rero aho kugira ngo bino bintu bijye bikomeza kuba si ubwa mbere byari bibaye reka tujye gushaka umukuru w'isibo nyine gusiga umwana w'uruhinja noneho tugiye kugenda umutate wa hano nyine nyiri inzu arambuza ngo reka kugenda nakomeza mpeye ku mwana hahandi baziye maze kumumuha nibwo yamwonkeje ajya kuzana inzoga umwana yamukuye mu nzu ari muzima njye nahise njya guhaha mvuye guhaha ndakinga ndaryama hashira nk'amasaha abiri uyu mukecuru niwe nyiri inzu uje kunkomangira ati ngwino nkubwire abaraje ati umwana wa Sara arapfuye nti ntago bishoboka yishwe n'iki umwana yasohotse ari muzima ntago bishoboka ntago amasaha abiri umwana avuye mu nzu yahita apfa nimba umwana bamukubise hasi nimba umwana byagenze gute njyewe nta bundi busobanuro afite busobanuro nuko njyewe ntago ari ubwa mbere na nyina yari mu kazi njyewe ndaza nkamufata nkamwiriranwa hano muteruye n'amajoro yose agenda umwana ndamuteruye hano nubwo iyo mwanga ntago mba naraye umukirikiye hano muhetse mu mugongo ngasange muhetse ngagera hano saa moya namufashe amasaha ya saa ntabwo mbizi njyewe nabonye baza mu gitondo bwana cyaba n'uwose w'abarenga bazanye yari yasize abana muhanda abana ngene nakinguye n'abatwaye ari umukuru ari n'umutoya umutoya nari muhetse umukuru aryamye gusa nzize gukunda abana aho ntabyaye ku isa kumi n'ebyiri zirenga z'icyo gitondo nibwo uwase Clementine yatanye na Jean Dodier agasanga inzu y'ikinguye akamenya ko bamukuriyemo abana akajya kubafata akonsa umuto muri bo yarangiza akanagurira ababaturanyi be inzoga mu rwego rwo kubashimira agatwara uyu mwana gusa agahakana ko ari bo bamwishe bamuryamiye bari mu bikorwa byishimisha mubiri agatangaza ko yamuhawe yishwe nyamara yivugira ko yabanje kumwonsa njyewe ukuntu byagenze nasize umwana saa kumi uyu nguyu yari umpamagaye ndagenda duhurira ahantu bita ku Muhinde niho twahuriye turasangira kuko nari nzi ko abana nari mbafungiranye nta kibazo nari nsize mwonyeje nkurikisha inda n'ubundi nari nsanzwe mbikora noneho ndinjiye nsanga bafunguye urugi umwana yarize nasanze abari bo barufunguye uyu nguyu ahetse umwana wanjye uyu ndavuga ati mwakoze kuba mwampekeye umwana imana ibahe umugisha nanjye reka mbahembe nari mfite bitanu mu ntoki njya kubagurira inzoga we n'uriya mukecuru ntabwo yanywaga inzoga namuguriye fanta iyo mugura Knowless subirayo njya kuzana izindi mwana aryamye iwe iwabo w'uyu nguyu
nge nagenerura kira ku rutugu ntazi ikintu umwana yabaye ninjira mu nzu yari ije hano ku ntebe uyu mugabo yicaye ku ntebe uko umwana ntabwo yari yambonye amaraso ari kuva hano mazuru no mukano kuko n'ubwa mbere gye byari bimbayeho n'ubwa mbere fishije ndamubaza ati se umwana ko narindi kumwonsa abaye iki nifata umwana gutya ngiye kumuha ibere ahita apfira mu ntoki mbonagagariye mu ntoki nge nahise ngwa muri koma n'urufunguzo nawe bantu nabitaye nuko byagenze bamunize kuko nta gikomere kimwe afite hari ikintu cyose mwanisanzwemo uyu nguyu ikintu twapfaga ni byinshi ntabwo nabi icyo mwapfuye muri iki gitondo cyane ntacyo ntacyo pe amakuru se avuga yuko ngo mushobora kuba mwaryamanye ngo tukarwana nabyumvishije ntabwo nigeze ndwana n'uyu mugabo bamwe mu baturanyi bavuga ko nyuma yo kwibwa telefone uwase asize umugabo n'umwana mu nzu akajugunya simukadi zaje gutoragurwaho yazitaye Jean Didier ari we waje kwiyimurakaniga uyu mwana cyangwa bombi bakaba bamuryamiye bagashaka kwikuraho icyaha ubundi ukuntu yitwaraga mbere akiri umurokore yari umwana mwiza avuye mu burokore ajya mu burayi asubira mu burayi umurokore wuzuye yagiye mu buraya ko byagenze njyewe ubwanjye ntabwo nkuzi atwara inda afite n'agapira gutya atwara iyo nda arayibyara amarira kumubyara none umwana wanjye baramwishe n'umugabo nari mfite ubwo ni kwahera none ikiri navuga njyewe ndapfakaye nyine ni umupfakazi njyewe namurumbaza byinshi none se uyu mwana yazize iki nk'uko umwe mwabwiye bamwisha nyine abagabo be none se yishwe nande se abagabo be uriya mugabo yamwiciye ngo niba atwaye amacake ya telefoni ngo cake bagira gutya ngo we niyo yamwiciye nta kindi cyatumye aniguriya mwana ngenda bivugira ahangaha mwana ndisaziye mfite imyaka 70 niyo cake yatumye agicira umugabo yamwishe yamukinnye narangije ntawongere kumbaza kubw'Imana Etienne uyobora umudugudu wa Nyabisindu yatangaje ko urupfu rw'uru ruhinja barumenye saa yine za mu gitondo aho yavuze ko muri uyu mudugudu hakigaragaramo indaya ariko bakwiriye kwirinda gukora uyu mwuga yita mubi kuko nta nyungu yawo nitwa kubw'Imana Epimene umuyobozi w'umudugudu wa Nyabisindu ariwo turimo ikibazo rero ko twakimenye nko mu masaa yine nibwo twaje ahangaha batubwira ko uriya mugore nyine wapfushije kariya kana ngo yaravuye ahangaha mu masaa saba z'ijoro aragenda yongeye kugaruka mu gitondo noneho amaze kugenda ngo akana karaye karira ijoro ryose uriya muturanyi we witwa Monica niwe waje ngo yice urugi agakuramo aragaheka mu kugaruka kwa nyina rero ariwe nyina w'akariya kana agarutse yasanze agafite arakamuha ngo agaha ibere amaze kugaha ibere ngo arongera arakamusigira ajya hirya ahangaha kugura inzoga ku mudamu uhacuruza inzoga yitwa bita Amagaju ariko izina rye ni Mukabisamba ubwo izo nzoga yaguraga ngo yashimiraga uwo Monica nyine wamutabaye akamusigaranira umwana ndetse n'uyu mukecuru ariwe nyir'urugo ahangaha nyina wa Monica inzoga ngo arazibaha amaze kuzibaha ngo agaruka mu nzu hano nyine n'uriya mugabo ariko yatahukanye n'uriya mugabo nyine bazanye agarutse mu nzu rero ngo yaje akingaho amaze akanya gatoya ngo asohokana telefone z'uriya mugabo simukadi ngo azikuramo azita hariya kwa Monica ngo aragaruka agarutse rero nibwo yagiye gufata umwana kwa Monica ngo amuzane amufatiye hano ku rutugu yinjira mu nzu ngo uriya mugabo ngo aramubwira ati se uwo mwana ko ndiba afite ikibazo atarimo kuva amaraso mu mazuru undi ngo yarebye ahita amumanura ngo amushyira ku ibere agira ngo ndetse amwonse umwana ngo ibere riramunanira ako kanya ngo nibwo yahise amugwa mu maboko nuko nkuru twayumvise izo telefone bivugwa uriya mudamu mama w'umwana Clementine
ashobora kuba yibyuriye mugabo byo amakuru mufiteho naya amakuru tubifiteho nuko izo telefone nebyiri ngo yazisohokanye nyine aragenda simukadi nkuko aba baturanye bahangaha barimo Monica no uyu mukecuru babisobanura ko ni nabo bazanye ayo masimukadi nyuma aho twamaze kubagerera nuko ngo twabimenye igeze ku bibi umwe Clementine yakoraga kayikaza Clementine nyene w'uyu mwana akaza akora mu busanzwe nta kazi ko akora kazwi uretse ko ari ibi ntabwo natinya kumvuga ko njye mbona bakora akazi k'uburayi urumva n'igicuku yabyutse n'ubundi n'ibyaragiye hano muri uno mudugudu abantu bakora uburayi baba barimo cyangwa ubuze ntabwo navuga ngo ntibarimo kandi bigaragara n'ikimenyimenyi n'uyu nyagupfusha uyu mwana urumva ko nicyo yari yagiye ubutumwa mugenera abaturage banyu n'ubuzima ubutumwa nagenera abaturage no kwitwara neza tukagerageza kuko uyu mwuga nta mwuga urimo urumva umuntu kubyuka agata umwana mu nzu akagenda abaturanyi bakarinda ubwo baza kumukuramo ntiyigeze akurikirana ngo amenye n'uburyo ki umwana we byagenze urumva yaje n'ubundi we yifite gahunda yo kwinywera agacupa n'umugabo bazanye ndetse n'abo avuga ko yashimiraga bamusigarana uyu mwana bayivuga ko n'umugabo ari we wanize uyu mwana ngo yihorera kuri telefone ze yaramaze kwibwa mwabyumvisemo ibyo uko bivugwa barabivuga ko mbega kubera ko yasigaye mu nzu yasigaye mu nzu ngo aramukingirana nyine ariko yari agiye kujya kugura izo nzoga ariko mu kuri agaruka umwana ntabwo yigeze amumusigira niko makuru turi mu kuyahabwa yamusigiye wari wamusiga wari wamukuye mu nzu ari we Monica mu kujya kumugarura rero amwinjiza mu nzu yaje akingurira ngo umugabo ngo ni nawe wamubwiye ati siko ndi uwo mwana ameze nabi arimo kuva amaraso mu mazu umugabo yaba yabahaye amakuya umugabo njyewe uretse kuvuga ko ngo uriya mugore yamusanzeho ngo amuhamagaye amusangaho bari nta kindi kindi cyo kuvuga nta kindi umugabo yababwiye nta kindi habitangazamakuru ndetse na polisi uyu mugabo Jean de Dieu nabwo izina ryavuzwe n'uwamucyuye Uwase Clementine nta jambo na rimwe yigeze abumbura kanwa ke ngo risohokemo bose uko ari batatu na Monica umukunzi wafashije aba bana Libu ikaba yahise ibata muri yombi ngo ikore iperereza ibarushimwe bihoye iki Kevin Christian BTN TV i Kigali.